Byiza cyane shuti zacu mukomeze kugenda mutwereka ko mudukurikira gatanu kuri gatanu. Nongeye ndagarutse rero ngarukanye amakuru nanone ya gospel akomeje kugenda avugwa hano mu Rwanda, ndetse n'amakuru tugenda tubabwira abamwe mu buhanzi. Ngarukanye rero amakuru ya bamwe mu buhanzi bakomeye ndetse bitwaye neza mu mwaka 2020, nkuko tubyisha kimwe mu nyamakuru hano mu Rwanda, ndetse natwe tukaba twaragiye dukora ubushakashatsi twarareba cyane umwe mu bitwaye neza hano mu Rwanda. Papi Clever na Gentil Misigaro, abahanzi bigaragaje uyu mwaka 2020 mu Rwanda ndetse na diaspora. Ubundi Papi Clever ndetse na Gentil Misigaro, ndetse twebwe natwe twabongeraho n'umwe mu buhanzi bakomeye hano mu Rwanda bamwita Israel Mbonyi, ni bamwe mu buhanzi bagiye bagaragaza imbaraga zidasanzwe mu gukora muri uyu mwaka wa 2020. Abahanzi rero bitwaye neza mu mwaka 2020 mu gisata cya gospel, se bihagaze bite, ndetse ndakubwira na mu mateka yagiye abaranga na byinshi utazi kuri bo. Papi Clever na Gentil Misigaro ndetse Israel Mbonyi, abahanzi bigaragaje cyane uyu mwaka wa 2020 mu Rwanda ndetse na diaspora, ese bihagaze bite? Umwaka wa 2020 ni umwaka utazibagirana mu ngeri zitandukanye z'abantu. Iyo urebye uburyo hirya no hino ubuzima bwahagaze bitewe n'icyorezo cya COVID-19, nti wabura kuvuga ko byari ibintu bikomeye ndetse byabaye n'imbogamizi ku bikorwa bitandukanye birimo n'iby'umuziki uhimbaza Imana. Kubakurikiranira hafi rero umuziki uhimbaza Imana, ntibazibagirwa ibitaramo byagiye bisubikwa kubera icyorezo cya COVID-19, ariko nanone hari abahanzi bagiye bagerageza gukomeza gahunda zabo barihaye. Hari hano twavuga nka Papi Clever mu buhanzi bako korera umuziki mu Rwanda, mu gihe mu bahanzi bakorera umuziki wabo abo dukunze kwita muri diaspora arimo Gentil Misigaro, yerekanye ishyaka ridasanzwe ashyira intera hagati ye n'abandi bahanzi bo muri diaspora kugira ngo aba bahanzi urwego urugero rero nk'uko tubyishe kimwe mu nyamakuru urugero akadomorwa bigaragaze rwagiye rugaragaza cyane. Ubundi twifashishije YouTube channel zabo ngo kugira ngo bagere bakorere n'urutonde bifashishije YouTube channel zabo, dore ko arizo zisigaye zigaragaza imikorere yabo kuruta uko abantu bajyaga bakoresha amarangamutima yabo nta bitaramo byabaye ngo tubyifashishe. Ariko abahanzi bashize indirimbo hanze zigiye zitandukanye. Reka duhere kuri Papi Clever. Papi Clever rero uyu afite umwihariko udasanzwe, nyuma y'uko tugiye muri Guma mu Rugo abenshi ntibazibagirwa uburyo yafashije abantu benshi gukomeza gusabana n'Imana binyuze mu ndirimbo zo mu gitabo ndetse n'izindi zitandukanye. Aho iyo gahunda yise Morning Worship afatanya na Madamu we Dorcas, abantu babaga babizi uko byibuze rimwe mu cyumweru bigomba kubona iyi video y'iminota 10. Usibye ibyo kandi umuhanzi uyu mwaka wibanze kandi n'umuhanzi uyu mwaka wibanze cyane mu kongera ukundisha abantu indirimbo zo mu gitabo. Ibi ntabwo ari bya buri wese kuko tuzi neza ababigerageje, ariko ntibyakomeza aha. Naho niho tuduhera tuvuga ko uyu muhanzi uyu mwaka 2020 we n'umufasha we wababereye umwaka mwiza, dore ko ari nabwo Imana yabahaye umwana w'imfura umuryango kugeza ubu ngubu kuri YouTube. Kuva mu mwaka 2020 watangira hariho video zirenga 170, zimwe ni video z'amagambo y'indirimbo, izindi ni video zisanzwe z'amashusho. Mu bandi bahanzi hano
tutakwirengagiza harimo Israel Mbonyi ndetse na Prosper n'abandi bahanzi bagiye batandukanye. Ubu ni umuhanzi rero wamwita Papy Clever wagiye ugaragaza ubuhanga budasanzwe, wagiye ugaragaza imyitwarire idasanzwe ndetse wazanye ikintu cya innovation gikomeye cyane, aho yagaragaje ko yakoze muri mu kigendanye na yagerageje gukora innovation, agaragaza gukorera kuri YouTube ko bishobora kuba byatanga umusaruro ndetse bigafasha imbaga y'abantu benshi cyane cyane ku isi. Ndabyibuka ko yari afite ba subscribers batagera no mu 2020, ariko bakaba bageze mu subscribers bari hafi kuyingayinga 70,000. Urumva ko ari kugenda akora cyane ndetse ntabwo twakwirengagiza kuko nabibwiye umuhanzi bita Prosper Nkomezi, umuhanzi bita Israel Mbonyi na bamwe ni bamwe mu bahanzi bagiye bagaragaza imbaraga zidasanzwe. Reka tujye kundi umuhanzi nawe none mu gice cyo muri diaspora, akora umuhanzi mwita Gentil Misigaro. Uyu Gentil Misigaro yakunzwe mu ndirimbo nyinshi cyane, indirimbo cyane ya trendinze cyangwa se kunzwe n'abari benshi igakora benshi ku mutima, indirimbo yise Biratungana. Gentil Misigaro uyu ni umuhanzi niwe uyoboye abahanzi bagenzi be bo muri diaspora mu gukora cyane, asanzwe abarizwa hanze y'igihugu muri Canada. Kuri ubu ku rubuga rwe rwa YouTube harimo indirimbo nshya yafatanyije n'abandi bahanzi zigera kuri 6 twashatse twashaka twakwemeza ko ari we muhanzi wakoze indirimbo nyinshi afatanyije n'abandi bahanzi uyu mwaka wa 2020, kuko usibye izo ndirimbo 6 hiyongereho niyo yakoranye na Gisubizo Ministries ishami rya Kigali, zose hamwe zikaba ari indirimbo 8, wakongeraho indirimbo yakoze wenyine zigera kuri 2, harimo niyo yasubiyemo mu rurimi rw'Igiswahili, hakaba n'izindi nshya aheruka gushyira hanze. Yangabiye umurimo ni imwe mu ndirimbo ashyize ahagaragara, ntiwabura nawe kuvuga ko uyu mwaka wababereye mwiza, dore ko we n'umufasha we Imana yabahaye umwana w'imfura. Nabo rero Imana yabahaye umwana w'imfura, ntabwo twanabura kuvuga ko bari bateguye igitaramo gikomeye cyane mu Rwanda kiza kutambamirwa, nubwo bagikoze mu buryo buri virtual cyangwa se mu buryo bwo kuri YouTube, ariko ntabwo cyarabaye ko nticyatanga umusaruro nk'uko cyakagombye kutanga. Ariko muri make Gentil Misigaro muri mwaka 2020 yarihiriwe, nubwo yigize cike intege yakomeje gukora umurimo w'Imana, akomeza gukora ibikorwa bitandukanye. Reka rero tubabwire byinshi utazi kuri Gentil Misigaro. Ese Gentil Misigaro ni muntu ki? Uyu Gentil Misigaro nawe wakoze cyane mu mwaka wa 2020 ni muntu ki? Gentil Misigaro ni umuhanzi mu ndirimbo zihimbaza Imana, akaba n'umuproducer utuye muri Canada, aho abana n'umuryango we w'abantu 11, abo abana be bacurangana bakanaririmbana, yigisha umuziki muri Canada na cyane ko ari nabyo yize muri classical contemporary music. Yigisha umuziki mu mashuri anyuranye yaba aya leta n'ayigenga ndetse n'abubu, n'ubu niko kazi akora muri Canada mu buryo bw'umwuga, akaba yigisha umuziki rero. Gentil Misigaro afite ubwenegihugu bw'igihugu cya Canada ndetse amaze no kuhatwarira ibihembo cyangwa se awards bitandukanye birimo na Top Canadian Immigrant of the Year yahawe mu mwaka 2017. Ni umuhanzi ukora ibihangano mu rurimi rw'Icyongereza ndetse n'Ikinyarwanda, indirimbo ze ni nyinshi azitunganyiza muri studio ye bwite iherereye muri Canada. Akunze kuririmba n'umuvandimwe cyangwa se akunze kuririmbana n'umuvandimwe we Adrien Misigaro. Amaze gukora indirimbo zinyuranye zihembura imitima ya benshi, ibyo rero akaba ari byinshi ukwiye kumenya kuri Adrien Misigaro. Adrien Misigaro rero akaba yaritwaye neza mu mwaka wa 2020, akaba umwe mu muhanzi nawe bahagaze neza bari ku isonga muhanzi bakoze neza cyane mwaka wa 2020. Reka tugushishikarize gukora subscribe ku Byiringiro TV kugira ngo uzajye ukomeza kubona amakuru tugenda tukugezaho umunsi ku munsi. Bye bye.